Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, yubura amaso ayerekeza ku ijuru, maze asenga agira ati, sibo bonyine nsabira, ahubwo ndasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo, kugira ngo bose babe umwe, nk'uko we dawe uri muri jye nanjye nkaba muri wowe, ndasaba ko nabo bunga ubumwe muri twe, kugira ngo isi yemere ko ari we wantumye, kandi ikuzo wampaye nanjye nararibahaye, kugira ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe, mbe muri bo nawe ube muri jye, kugira ngo bagere ku bumwe bushyitse, maze isi imenye ko wantumye kandi ko wabakunze nk'uko wankunze. Dawe, ndashaka ko aho ndi abo wampaye nabo tuhabana, kugira ngo babone ikuzo ryanjye wampaye, kuko wankunze isi itararemwa. Dawe w'intungane, isi ntiyakumenye, ariko jye narakumenye, naba kandi bamenye ko ari wowe wantumye. Nabamenyesheje izina ryawe kandi nzakomeza kuribamenyesha, kugira ngo urukundo wankunze rubabemo nanjye kandi mbabemo. Iyi ni Ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, turakomeza kumva isengesho rya Nyagasani Yesu, isengesho rya gisasaridoti, avugira intumwa ze ariko kandi atari zo zonyine, arimo arazisabira ariko akanasabira n'abazemera babikesha ijambo izo ntumwa zizaba zarabagejejeho. Arazisabira anadusabira natwe twese ikintu cy'ingenzi: kugira ubumwe, kunga ubumwe. Icyo kikaba ari cyo kimenyetso kizagaragaza ko turi ab'Imana koko, ko twemeye Kristo, ko twamuyobotse, ko ubwo bumwe kandi bufite aho bukomoka, bukomoka ku bumwe Yesu Kristo afitanye n'Imana Data na Roho Mutagatifu adasigaye inyuma. Ni ubumwe bw'ubutatu butagatifu, ubumwe dusabwa, dutegekwa, dusabirwa. Ni ubumwe bushingiye ku butatu butagatifu bwibumbiye hamwe mu rukundo ruhoraho. Ubwo bumwe kandi nibwo buzatuma turangamira tubana na Kristo aho azaba ari igihe cyose. Usibye gusaba ubumwe ku bazemera, Yesu Kristo arasaba Imana ko abo yamuhaye ari twebwe twese twazabana nawe aho hazaba ari mu ijuru. Aradusabira kuzamurangamira igihe cyose, tubikesha ubwo bumwe tuzaba twarateruriye hano mu isi, tukabukomeza twibumbiye hamwe n'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu igihe tuzaba twarashoje urugendo rwacu hano mu isi. Bavandimwe, Yesu Kristo yasabiye abe ubumwe, kunga ubumwe mu rukundo rwa buri gihe, mu rukundo rwihangana, mu rukundo rwiyibagirwa, kuko yari azi ko ari cyo cyorezo kibi kizabacamo igikuba. Muntu buri gihe ahora yikunda,
ahora yishakashaka ubwe ahora yiyitaho niyi cyaha cyaje kandi burya bwa bumwe burasenyuka iyi cyaha kinjiye mu bantu bwa bumwe burasenyuka ntabwo baba bagishyize hamwe babandi bari basanzwe bakundanye bashyize hamwe urugero na Adamu na Eva igihe sekibi abateye basubiranye mu bwabo ntabwo bishyize hamwe bavuge bati twagomye twakosheje mana tubabarire ngo babe hamwe icyo cyago bagihangare bari kumwe bafatanye urunana nk'uko ubundi bari barishimiye kuba hamwe ahubwo buri wese icyaha kigeretse ku wundi nguwo sekibi rero nguwo shitani burya yitwa gatanya yitwa gatatanya ashimishwa n'uko abana b'imana bacikamo igikuba bagatatana ntibabe bagiteranye inkunga ntibabe bagihumurizanyije maze buri wese ahari ikamutoratora ukwe ikamugaraguza agati ahari atagira umuzahura bavandimwe turushaho rero kuzirikana natwe ubumwe bwacu ko Kristo ari we bumwe bwacu kandi kubwo bumwe bukomoka ku Mana buri wese azirikane iyo ngingo uburyo yunze ubumwe nawe ubwe mbere na mbere ese wumva uri kumwe nawe ubwawe wumva wiyakira mu mibereho yawe wiyakira mu mateka yawe mu bo yaguhaye cyangwa se wumva muri ibyo byose ntacyo wakira ukagenda utigarukamo ngo umenye icyo uri cyo kuko ntabwo wakunga ubumwe n'undi n'uwo muri kumwe nabo nyagasani yaguhaye wowe ubwawe utabanje kwiyakira ngo wumve ko wunze ubumwe nawe ubwawe nicyo gituma buri gihe duhora tubasaba kwigarukamo kwimenya kwisesengura kwisuzuma kugira ngo niba hari icyo wifitemo cyabangamira abandi urebe uburyo wakirandura cyangwa wagicubya kugira ngo utazagenda ahubwo bashyiriye uburozi cyangwa ibiruru bikurimo wibeshya ko ushaka kubashyira ubumwe n'urukundo bya Kristo ubumwe bwawe nawe ubwawe ubumwe bwawe n'abawe n'umuryango wawe nabo muturanye nabo mubana nabo mukorana munzu ubumwe muti Yesu Kristo yadusabiye kugira ubumwe kunga ubumwe kuko ari ikintu yarafite ku mutima yifuzaga kandi ku buryo bukomeye amacakubiri n'indwara mbi n'icyaha kibi inzangano n'icyaha kibi nyagasani adakunda yanga rwose kuba muri iki gihe cy'agahinda cyo gusezera kwe yarifuje gusaba ubumwe mube nuko yari agikomeyeho irinde rero izo nzangano irinde ayo macakubiri irinde ayo mashyari n'ibyo byose bishobora gutuma utunga ubumwe n'abavandimwe dusabire rero imiryango yacu mitoya imiryango yacu migari urwanda rwacu n'isi yose kuko murabizi henshi byaradogereye umuvandimwe akaba adakebukana n'undi muvandimwe bonse rimwe aho umwe aciye undi akaba yahacisha umuriro
tuzirikanira isengesho rya Yesu Kristo aho yadusabiye kuba umwe mu bihe bikomeye kuko ibyo byose yari abiruzi ati saba bonyine n'abandi bose bazemera babikesha ijambo ryabo abavandimwe abashakanye imiryango abana n'ababyeyi ugasanga umwana ntamenye umubyeyi umubyeyi ntamenye umwana kandi bose ugasanga ibyo babihagazeho rwose si ngombwa ntacyo nzamukorera si ngombwa ko mbana nawe azabe hariya nanjye mbe hariya ukumva nishemo ukumva ni umuhigo kandi ni ukujya ikuzimu niba mutarunze ubumwe mukiri hano ku isi muzabana mute mu ijuru murangamiye Yesu Kristo bavandimwe izo nzangano rero ayo macakubiri ashingira kuri byinshi dusabe roho wa nyagasani ngo atubumbire hamwe ayo macakubiri ashingira ku bintu ku mitungo twese tuzasiga hano ayo macakubiri ashingira ku nkomoko n'amoko yaciye ibintu ayo macakubiri ashingira ku bwirasi n'ubwiyemezi ayo macakubiri ashingira ku mateka ya buri wese tumenye ko ibyo byose ari ibishira turangamira iryo juru turangamira Yesu Kristo aho adusabira kuzabana yewe hari n'amacakubiri ashingira kwidini ku myemerere ngo ntidusengera hamwe ngo tuvuga Bikira Mariya we ntuvuga Bikira Mariya ngo ntacyo nzakumarira kubera ko tudasengera hamwe impaka zikavaho nk'izi twumvise za Pawulo n'abafarizayi n'abasaduseyi barashwana kuko ngo avuze amizero y'izuka ry'abapfuye ngira ngo mwabyumvise kuko bamwe ntibabyemera abandi barabyemera Pawulo mutagatifu nawe rero akabazi ako kantu agashyiramo arabacanga induru ziravuga agira atya baramurekura abarigendeye bavandimwe tuzirikana ibyo byose ntabwo idini ryagombye gutuma ubangamira mugenzi wawe cyangwa utamukunda ni umuntu nkawe kandi twese turangamiye Yesu Kristo ntabwo ayo moko cyangwa ayo mateka yagombye gutuma utareba imbere ngo wumve icyo muhuriyeho ko ari ukurangamira ubuzima bw'iteka kandi mbere na mbere ko Yesu Kristo yabidusabiye yabidusabye yabidutegetse jumenya ko kubica iruhande ari icyaha kandi ko tuzabibazwa uzabibazwa bushaka igisubizo bushaka umuti kuri ibyo byose niba wifuza kuzabana na Kristo mu bumwe buhoraho iteka n'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nyagasani Yesu nabane namwe.